Kera amapfa yarateye, izuba riracana, ibyatsi n'ibiti biruma, biragwengera, ibitungwa bibura icyo birya, ibintu biradogera, abantu bakajya guhaha aho imvura yagwaga. Hakabaho ihene ikitwa Ruhaya. Ibwira izindi hene iti: "Nimuze tujye guhahira muri ririya shyamba rigwamo imvura, turishe ubwatsi, amapfa nashira tuzagaruka." Ihene zose ziti: "Nuko ejo tuzagenda." Ruhaya iti: "Nyabuna murakomeza umugambi, ejo muzizindure." Buracya ihene zirakorana ziragenda, ishyamba zirarimena. Bigejeje ni munsi imvura iragwa. Ihene zijya gushaka aho zugama, zibona isenga ari rwo rutare impyisi yabagamo, ariko ihene ntizibimenye. Ruhaya zijya imbere, impyisi zibonye iti: "Murakaza neza mboga zizanye." Ihene zose zirugama ariko zifite ubwoba. Impyisi ibonye Ruhaya yuza irayibaza iti: "Ese urarya uduki?" Ruhaya iti: "Ndarya utungucenge." Impyisi iti: "Ma nanjye numve." Ruhaya iti: "Henga ngutumirize bakuzanire." Nuko Ruhaya ireba amashashi y'ihene iti: "Bana banjye, mwumve icyo ngiye kubatuma. Ndashaka ko mujya guca umuti wa merezayo." Ziragenda zirahera. Haca umwanya munini, Ruhaya ibwira impyisi iti: "Urabizi natumye abana b'ibizeze. Henga nohereza izindi kukuzanira utungucenge." Ikurebera ihene z'amariza irazibwira iti: "Nimugende mujye kunzanira umuti wa merezayo." Ziragenda nazo ziherayo. Impyisi irategereza, ihebye ibwira Ruhaya iti: "Ohereza izindi, za zindi zatinze." Ruhaya yari izi ko impyisi ishaka kurya abana bayo na za nyina. Niko kuyibwira iti: "Henga nohereza izari zisigaye ndore, ubanze zagiye mbere imvura yazishe." Ibwira ihene z'amajigija iti: "Nimuze mbatume." Ihene ziza zose. Irazibwira iti: "Nimugende namwe muncire umuti wa merezayo." Ziragenda zigumayo. Ruhaya imara umwanya iti: "Ewe, ngiye kurara aho imvura igeze maze nzihamagare zize zatinze." Impyisi iti: "Genda uzihamagare, ariko nuzibura ndakurya nta kabuza." Ruhaya iragenda yihamagaza ubusa, ibura icyayitabara. Yigira hirya irahamagara, irakomeza iragenda, aho bigeze irashibura iriruka. Impyisi ibiyanga mu nda, ihubuka mu isenga, ibona Ruhaya ishobera hakurya. Impyisi ishyira nzira, amaguru yabangira ingata, reka si ukwiruka, ica ibiti n'amabuye. Ruhaya iza gukebuka inyuma, uko yakabikenze ibona Warupyisi irabutabuta mu nyuma zayo, ikuramo nayo. Impyisi irayibwira iti: "Ntunsiga uranjwa." Biriruka bimara imisozi. Iti: "Genda shahu umenze ubwo, ntuzongera kumpenda ubundi. Habe ku manywa nkurye, habe mu gitondo nkurye. Turi kumwe na burya bwa ryari?" Ruhaya nayo iti: "Cyaza amenyo ngo uzarya Ruhaya." Impyisi irataha, igenda ifite umujinya, irakariye Ruhaya. Uko yibutse ibya Ruhaya igakubita agatoki ku kandi. Itinda mu isenga ryayo, igeze aho iti: "Ngiye kureba Ruhaya." Iza mu gitondo cya kare, igera ku ngo z'abantu igihe agasusuruko kamaze gukwira, maze isanga Ruhaya iziritse ku misoto y'ikigega. Iravuga iti: "Si njye wagushyikira. Mbega noneho Ruhaya ko mwifatiye, uranyizwa n'iki? Urambeshya iki kandi urabigenza ute?" Ruhaya iti: "Uramaze urya uko ushaka, nta mbabazi ngusaba." Impyisi iti: "Ongera umpende ubwenge nka mbere shahu we." Ruhaya iti: "Noneho wanyishyikiriye, sinjya kure ngo mbeshye. Uranyica nta kabuza, ibyo ndabiruzi. Ariko rero wanyica wagira, ureke tubanze twivuge nk'uko nyine abashaka bose kwicana babigenza." Impyisi iti: "Ibyo nabyo ngaho ivuge, nurangiza nkwice." Ruhaya iti: "Nimara kwivuga wowe ntabwo wivuga se?" Impyisi iti: "Wakwivuga ugiye gupfa, nkanswe ngewe ugiye kukwica." Maze Ruhaya irivuga iti: "Impfu me." Impyisi iti: "Reka nanjye rero nivuge." Iti: "Hu." Abahinzi barabyumva, baza biruka, basanga itararangiza no kwivuga, bahita hagati bayivuza amahiri n'imihoro, impyisi ipfa ityo. Si njye wahera, hahera umugani. Ndakwinginze kora subscribe, ulayikinge, niba video wayikunze unayisharinge. Ushobora kuduha igitekerezo muri comment. Umusanzu wanyu ni inkunga ikomeye cyane. Murakoze cyane, mugire ibihe byiza, Nyagasani abarinde, naho ubutaha, ciao.